uri mwiza, ibihe n'ibihe. Kubera ko uri umudata, kubera ko uri umubyeyi wacu, kubera ko ari wowe turamya, kandi kubera ko ari wowe dusingiza. Mana uri mwiza, ibihe n'ibihe. Nyemerera imitima yacu muri iki gitondo yongere kwatura amashimwe y'imirimo ikomeye kandi ihambaye. Nyemerera hongere kudutega amatwi, mubyeyi wacu, utwumvire uri mu gihugu cyo mu ijuru. Rimwe na rimwe hari ubwo twibwira ko ibintu byose tubikwiriye tukifuza, abandi bakanariza, ariko wowe nyir'ibihe umenya ibidukwiriye, maze wamara kumenya ibidukwiriye ukabiduhera ubuntu. Nta kiguzi twishura, nta giciro dutanga, mu gihe ibindi byose tubyishurira kugira ngo tubashe kuronka icyo dukeneye. Ibintu byose birafite igiciro, kandi ibintu byose birafite inyishu kugira ngo byishyurirwe igiciro kingana n'ingano y'ubushobozi bwabyo, maze tubone kubitunga. Niyo mpamvu benshi babona amafaranga bakishyura inzu zo guturamo, kandi izo nzu nazo zitandukanije ibiciro kubera ko ntabwo zingana nyine n'amafaranga ntangana. N'abatunze imodoka nuko bigenda, umuntu wese bimusaba ikiguzi kingana n'ingano y'icyo agira ngo gure n'ubushobozi bwacyo, bigatuma yishyura igiciro kiri hejuru cyane kugira ngo abone icyo akeneye. Ninde wakwishyurira urukundo rwawe? Ninde wakwishyura ikiguzi cy'urukundo? Ninde watanga inyishyu y'urukundo wadukunze kugira ngo ubundi agwize amahoro yo mu mutima, kugira ngo ubundi yishimire mu isi kandi ari isi y'umubabaro ndetse n'agahinda? Aho dutuye, aho tuba, n'abo duturanye rimwe na rimwe ntibatworohera, bigendanye n'ubuzima, bigendanye n'amateka, kandi umunezero ukabura muri bo, umunezero n'uri ntuboneke. Kubera ko mu minsi yose abantu kenshi bararuhanya, ariko kenshi iyo bishakamo umutekano bakishakamo umudendezo barawura. Hari n'ababyutse muri iki gitondo babyukana umushiha, ntawamuteye umushiha ariko arawubyukanye, ndetse abantu bari buze kuvugana bafite ibibazo kubera ko bari buze kuba bashihagura. Ibi byakomotse he? Byavuye kuki? Kenshi bigendanye n'imibereho y'ubuzima abantu babayemo, kenshi bigendanye n'ibyo yari ayatekereza, kenshi bigendanye n'ibirimo biramurusha, birimo biramugerageza, birimo biramugora, birimo biramutesha umutwe, kenshi bigendanye n'amarangamutima ye arimo arapfapfana, arimo arangirika, kenshi bigendanye n'ikigoranye ku buzima bwe. Abo barabyutse ngo nabo dusengane, bariho baranyumva. Hari ababyutse ngo dusengane, ari haribaza urugendo rwe rw'ubuzima. Bimwe nanjye akenshi nicaraga nkibaza amaherezo yanjye nkayabura, nawe rero aricaye aribaza amaherezo ye, ntari kuyabona, ntari kubona iyava, ntari kubona iyajya, ntabwo afite n'icyo yakora, kuko byose yaragerageje byaranze. Ariko impamvu dusengana nkamukomeza nuko nabonye ibirenze ibyo, nuko nahuye na kese zirenze izo ngizo. Niyo mpamvu ndi kugukomeza mushiki wanjye, niyo mpamvu ndi kugukomeza mukuru wanjye, niyo mpamvu ndiho ndagukomeza mubyeyi, ndagukomeza nkubwira ngo nahuye n'ibiruta ibyo, ariko nahuye n'ukuboko kw'Imana, nahuye n'abameze nk'uko umeze uyu munsi, ariko nabonye ukuboko kw'Imana gukora ku buzima bwabo. Data nyir'ibihe, Imana ikiranuka, umubyeyi wacu kandi umutunzi w'imbabazi, so ndinginze muri iki gitondo ngo wemerere imitima ikangutse,
wemerere imitima iri kunkurikira muri iki gitondo irumva ijwi ryanjye, ariko nanone amagambo asohoka muri njye ndabwirizwa na Mwuka w'Imana kugira ngo nganire n'umuntu muri iki gitondo turiho dusengana, maze umutima we wumve uruhutse, umutima we yumve uhumeka, kandi yumve umutima we udafite intimba n'umujagararo. Ibi biraza gutuma umutima we uzamura amashimwe menshi, kandi wizere ko nibitarakunda nibitarakoreka bizakoreka. Umunsi umwe hari ibyo yabonye byakunze, undi munsi abona hari ibindi biri kumugora biri kumutesha umutwe. Kenshi iyo abyutse, kenshi iyo arimo agenda, kenshi iyo arimo yitekerezaho, ntabwo abona icyerekezo cy'ubuzima nk'abandi. Ntabona kubaho, ntabona umutuzo, ntabona umunezero muri we, ahubwo umutima uhora umuhagazemo. Ariko shuti yanjye, ndakubwira ngo umutima ntuho guhagararemo, wizere ko Data ashoboye, kandi ubwo ashoboye byose yiteguye kunezeza umutima wawe. Niyo mpamvu muri iki gitondo ngiye gusengana nawe, tugiye gufata akanya gato dusengane, tugire byinshi twubaka, kandi ibyo twubaka turabyubaka mu mitima yacu. Kubera iki tubyubaka? Nuko umugome ashaka kudusenya buri munsi, ariko tugiye kubaka principe, tugiye kubaka amahame yo gusenga, tugiye kubaka amahame yo gushima, amahame yo kubaha Imana, n'amahame yo gutindana nayo, maze ubundi bidutere umutima wo gutindana nayo, maze bitume umutima wotongera gucika intege cyangwa se ngo wongere kwiheba, kandi wongere kumva ko udafite icyerekezo, ndetse rimwe na rimwe benshi bagambirira ibitari byiza. Ariko Mwuka w'Imana agiye kubana nanjye, Mwuka w'Imana agiye kunyobora, kandi Mwuka w'Imana agiye kunshigikira, maze anyuze icyo ukwiriye kumva muri njye, akinyuze muri njye ucyakire, kandi ucyakire ko ari icyawe, ntabwo ari icy'undi wese. Ihumure Data yongeye gutanga ihumure, kandi tumuhimbarize ibyo yakoze, kuko nta kindi kiribuze gutuma imitima yacu inezererwa, nta kindi kiribuze gutuma imitima yacu yakira ihumure, kandi ngo imitima yishime, usibye kuba byonyine tumaze kwegerana, maze tukavuga ngo Data twongeye kuzamura icyubahiro cyawe, imitima yacu tuyikanguriye guhugukira kuvuga imirimo ikomeye iyo utweretse kandi iyo udukoreye. Wakoze ibikomeye, kandi ubwo wakoze ibikomeye byari bikwiriye ko bikorwa. Kubera iki byari bikwiye ko bikorwa? Nuko ufite urukundo. Iyo tugiye kureba nta kindi kiguzi, iyo tugiye kureba nta giciro na kimwe twishyura twebwe, ahubwo n'urukundo rwawe tubonye duhagazeho, kandi ushirwe hejuru ya byose kuko uri umwami. Duciye bugufi muri iki gitondo, kandi imitima yacu iranezerewe, kandi ubwo imitima yacu inezerewe, natwe muri iki gitondo dufashe akanya ko gushima, ndetse tuzamuye akanya ko kuvuga imirimo ihambaye iyo wakoze ukatwereka, twege tukayisangamo. Twicaye mu nyungu, kandi ubwo twicaye mu nyungu, imitima yacu ikwire kunezererwa, kubera ko ni ikiguzi gikomeye umuntu wese atabasha kwishoboza, kandi umuntu wese atabasha gushobora. Aka kanya njyewe nshiye bugufi, aka kanya njyewe ndakwemereye ngo umutima wanjye Kristo uyobore, kandi umutima wanjye wuzuze umunezero, kubera ko ndakwiriye kuba nishima, nkishimira mu isi y'abazima, nkishimira mu isi y'abababara, nkishimira mu isi y'abashonje, nkishimira mu isi y'abahaze, kandi nkishimira mu isi y'abazima, ndetse isi y'abarwaye, isi y'abagome, isi y'abagwaneza, isi y'abagambirira ibi gusa, ariko nanone isi irimo abagambirira ibyiza.
twarahangaguje amaso dusanga bo mu isi ntashobora kugukunda nta kintu agukurikiyeho, ntawagukunda mu isi atagufitemo inyungu, atakubonamo igishoro cy'ahazaza, atakubonamo ubutunzi buri imbere, cyangwa se atakubonamo ko hari icyo uzamumarira hanyuma ngo aguteho umwanya, ntago byakunda. Ariko ibyo ntacyo bidutwara, kubera ko twamenye neza urukundo rwawe ko rutagira akagero, rutagira umupaka, kandi abo mu isi banadukunda dufite ibyo, igihe runaka baratureka n'ubundi bakadusiga bakagenda. Ariko wowe ntabwo uterera nabo ukunda. Twabonye abagabo n'abagore bakundanye urukundo rwinshi, ndetse barwereka inshuti, imiryango, natwe abaturanyi turarubona. Ariko byaradutangaje ko umwe yarwanye n'undi bagatemana umwe agapfa, kandi ari ba bantu bakundanye urwo rukundo. Bavandimwe baravukanye, bamaze kuvukana umwe ahiga undi, amaze guhiga undi aramuhitana. Ibi tubibona kenshi, n'impamvu tubigarukaho kenshi, nuko ari ibintu bihora byisubiramo n'ubundi mu buzima bwa buri munsi. Niyo mpamvu kenshi tubisengamo. Dusenga tuvuga ngo Data, kuko abandi bose tubabuze mu rukundo, abandi bose tubabuzemo imbabazi n'ubuntu, wowe wenyine ni wowe tubonye ufata imitima ukayikomeza, ni wowe wenyine tubonye ufata imitima ukayiruhurira ushye. Ariko abantu benshi ntibarakumva iryo jambo, abantu benshi baracyarushe, abantu benshi ntibaramenya ko ari inzira n'ukuri n'ubugingo, abantu benshi ntibaramenya ko kujya kwa Data ari we wenyine ubigena, abantu benshi ntibarakamenya ko kubaho ubuzima ari we tubikesha. Ariko ubuzima bwose umuntu wese abayemwo akwiriye kumva ko abukesha wowe, kubera ko ari we wenyine ushoboye kuduha ubwo buzima no kubuturamo, kugira ngo imitima yacu irusheho kugubwa neza, ndetse irusheho kunezererwa iminsi yose. Iki ni igitondo kidasanzwe, ni igitondo cy'amahirwe, ni igitondo cy'umugisha, kubera ko wowe uri kunumva muri iki gitondo, atakiguzi wishura ngo ubure amahoro aho gari imbabazi zima. Iyo mpamvu njye nawe dufata akanya tugashima, tugavuga ngo shirwa hejuru ya byose kuko uri umwami. Kavuga ngo Data turagushimye kuri papa. Nibyo tutarabona tuzabibona, nibyo tutaratunga tuzabitunga, naho tutaragera tuzahagera, mu izina rya Yesu Kristo. Hwejesha amaso yanjye ndebe imirimo yawe, ndebe ibyo wakoze, ibyo binsunike binyemeze ko n'ibindi bizaba. Ariko nubwo tutabibona, ariko nubwo tutagerayo, ariko nubwo tutarengaha, Data nyiribihe, n'icyo umwana w'umuntu yagenda gushinja, n'icyo umwana w'umuntu yagenda gushinja, nta na kimwe, kubera ko aho wamugirije waruha. Twese twaje mu isi ku bwa misiyo y'Imana. Data yari afite icyo agambiriye, Data yari afite icyo agamije, ntabwo yapfuye kwemera kuza mu isi ngo ubeho ugeze uyu munsi. Data bimwungura iki kubayeho ubabaye, upfundapfundikanya ubuzima, uterateranya kubaho, byanze, byakunaniye? Nta kintu byungura Data, nta na kimwe. Data anezezwa n'uko umutima wishima, ukazamura amashimwe, ugakoma amashyi. Niyo mpamvu muri iki gitondo wowe uri kunumva turi gusengana, nongeye kukubwira ngo wibuke iminsi yawe, wibuke umuremyi wawe, ibyo yagukoreye hashize, wibuke ibyo yakugiriye byose. Numara kwibuka ibyo yakugiriye, utere intambwe uvuge ngo Data, mbonye neza ko ndi mu mugambi wawe. Nubwo umugabo anzengereza ntanyumve, ariko ndi mu mugambi wawe. Nubwo umugore anzengereza ntanyumve, ndi mu mugambi wawe.
nubwo ababyeyi banzengereje ngo nararumbye, ngo nagumi, ngo naragumiwe, ngo nsaziye aha, ariko namenye ko ndi mu mugambi wawe. Nubwo isi itari kumbonamo ubushobozi n'ubuhanga, ndetse bakeneye abahanga n'abize n'abazi ubwenge, njye bikaba bitarakunze, ariko mbonye ko hari umugambi ufiteho. Nubwo isi ikeneye abarebare bageze iriya, cyangwa se ikeneye inzobe, ariko ndabizi ko ibyo ntacyo bisimbura ku mugambi wawe ufite ku buzima bwanjye. Nubwo isi ikunda abafite kandi batunze, ndetse ibyamirenge, njyewe akaba ntacyo mfite, ariko muri iki gitondo ndabizi neza ko ndi mu mugambi wawe. Ntabwo naje kubw'impanuka, ahubwo naje kubw'umugambi wawe. Nditeguye kunkoresha icyo ukwiye kunkoresha cyose, nkagikora nk'uko ndi kumva ko hari icyo wankoresha kandi gishoboye, maze ukagikora. Hari umunsi, hari iminsi ikomera, hari iminsi irushya, hari n'iminsi igora abantu, ariko uko byamera kose iyo minsi nubwo igora abantu, uko byamera kose ubwo iminsi nubwo irushya abantu, ariko hari umunsi uzasimbura indi minsi yose. Umuririmbyi arangije aravuga ngo hari umunsi nzazamuka mu bicu, hari umunsi imibumbe nzayica hejuru, ubwo nzajya kureba uwashunguye, avuga ngo nzamurebesha amaso yanjye, kandi ntabwo ari amaso y'undi azamureba, ahubwo n'amaso yanjye bwite azamubona, kandi ubwo amaso yanjye azamureba, umunsi nzunzura umunezero w'ibihe byose, kandi uwo munsi nzaseka ndetse nzishima. Niyo mpamvu ibyo bikwiye kuguhumuriza, niyo mpamvu ibyo bikwiye kukunezeza, kuko mu isi nta kindi cyakunezeza, ibyaha mu isi byose ni ikiguzi, kandi ni ikiguzi gihambaye, ndetse ni ikiguzi kiri hejuru. Data umubyeyi wacu kandi umutunzi w'imbabazi, ibyo ni byo abana bawe dukwiriye guhagararamwo, tukaba duhagaze tuzi neza ko nta na kimwe kiduhungabanya, kuko nubwo ibyo byose bitabaho, nubwo ibyo byose tutabibona, ariko hari umunsi tuzabaho ubutazongera kubabara. Ndabizi ko uri kunyumva, abanyarwanda benshi mu isi babaca imigani, bakavuga imigani, bakavuga ngo ngo isi ni konsa ngo uzonke vuba, ugasigara wibaza niba iki bariho baravuga, niba iki bariho barambwira, ko njyewe ntariho ndabitahura. Kandi isi iratubana ikibazo, isi iratugora, ndetse isi ubwayo iratunaniza. Ntabwo isi dukundira, ntabwo isi iduha ibyo dukeneye, kubera ko nayo nta cyizere ubwayo yifitiye. Niyo mpamvu nshuti yanjye muri iki gitondo, wowe wazindutse ufite agahinda, wowe wabyutse ufite umubabaro, nyemerera tuze gufatanya umwanya wo gusenga, ndetse n'ubu duhagaze tuvuge ngo Data, hari umunsi uzasimbura igihe mpagazemo. Wa munyarwanda wavuze ngo isi ni konsa wonke vuba, niki yavugaga? Ndatahura iki muri iyi mvugo ye? Mva nkubwira icyo yashatse kuvuga. None ni uguseka, n'abakubonye babona ko uri mu gihe cyawe, ufite amafaranga, ufite ubuzima bwiza, ufite urukundo rumeze neza, ufite abana beza, uri kugenda bigakunda, ufite inzu nziza, ufite imodoka nziza, ufite business iri kugenda neza, ibintu byose urimo urakora biri gukunda rwose. Niyo ugeze mu rugo uricara, warambya amaguru, kurambya amaguru ni ukuyarambura, maze wamara kurambya amaguru ukabona ibintu byose bimeze neza, maze ukavuga uti waho Mana shimwe, uko nguko umeze ni byiza, tugize umugisha bikaguma gucumi ni byiza. Niwo uratekereza ibyo gukora, nawe uratekereza ibyo gukora muri icyo gihe wicayemo, niho bavuze ngo isi ihora konsa, kubera ko promosiyo mu kazi zirihuta cyane, kubera ko intebe z'icyubahiro zirakuza imbere zikurikirana,
kubera ko baragukomera mu mashiko uri umuhanga, kubera ko baragukomera mu mashiko uri misi, kubera ko baragukomera mu mashiko uri umupapa mwiza cyane, kubera ko baragukomera mu mashiko business iri kugenda neza, ko baragukomera mu mashi kubera ko uvuze ijambo ryiza abantu bakarikunda. Ibikorwa byawe biri gutera imbere, nibyo byiza. Uwo ni wo mugisha wawe, nibyo byishimo byawe. Ugomba kwishimira muri ibyo bihe byawe ukabinezererwamo. Ariko gatoya gatoya cyane umutima wawe ukakubwira ngo none ntabwo ari bya bindi by'uyu munsi, ejo bigahinduka ukundi, bigasa ukundi. Nanone niki nkwiriye gukora muri iki gihe mpagazemo? Nayahe makosa ntakwiriye gukora? Abantu benshi bakora amakosa menshi iyo bari mu migisha Imana ibahaye. Umuntu agasinda umugisha Imana imuhaye, kakubwira abantu bakakubwira bati warakoze wawe, na bakavuga uti koko narakoze wawe, ugasanga koko warakoze wawe. Ukibagirwa kubwira Imana ngo naragambiriye uranshoboza. Iteka urwo nkunda kubwira abantu ngo ntago nagize amahirwe, ariko nabonye umugisha w'Imana, nabonye gukora kw'Imana. Kubera iki? Ibyo nagambiriye mu mutima Data yarabishigikiye, abishigikiza ineza ye. Niko nawe ari kubigenza, niko nawe ari kubikora. Ntago umutima ukwiye kwibagirwa nshuti yanjye, kubera ko ejo mu gitondo ntago ari ukugutega iminsi, ahubwo ni ukukwibutsa ibihe. Ejo mu gitondo hari umunsi uzajya kubona ukabona ibindi birakomanze utari ubyiteze. Ndugu yangu, bizagusaza de prisi, bizagusaza byikubye, bizagusaza birushaho. Kubera iyihe mpamvu? Ntabwo wigeze wibuka na gatoyi ko Imana ikoze ibikomeye ku buzima bwawe. Ntabwo wigeze wibuka na gatoyi ko ari umugisha Imana iguhaye. Ntabwo wigeze wibuka na gatoya ko hari rya jambo Salomo yanditse ngo hari igihe cyo kurunda amabuye menshi n'igihe cyo kuyasanza, hari igihe cyo kubyina n'igihe cyo kwigunga, hari igihe cyo guseka ugatwenga n'igihe cy'umujunja mu cyuzuye umubabaro. Iyo mpamvu akagahe urimwo uyu munsi kumugisha ko guserebretinga, hari ubwo kakubwira ngo bwira abandi ngo mwabaye abanebwe. Mwene wanyu akaguhamagara ati ko wagiriwe neza, ntago uyu munsi wanyishurira umwana umwishure, cyangwa se ntago uyu munsi watugurira umuceri tukaba tubara iby'ejo, ukamubwira ngo ubwo bunebwe bwawe. Nubwo yabaye umunebwe, nubwo wenda bitakunze, ariko amagambo ava mu kanwa kawe ni mabi cyane, ni mabi cyane. Umugabo wawe ni mwana mwiza, yarakusabye mukende gusezerana, muragenda gusezerana, nawe nyine urishima kubonye umugabo kandi umugabo mwiza, ariko uyu munsi hari abandi ari kubwira gusezerana nabo. Kubera iki? Inzira ye ubwo imitekerereze yarayobye, maze kuyoba abona ntago uri mwiza, bona ntago uri guye, abona ntago uri taye, abona ntago uri ntago ujyanye nawe, ntago ugendanye nawe. Mwari mukenye nta kintu mwari mufite, wasangaye nawe wihirinze ukihiringa, ukaduhiga ukadushakisha, ukamara kutubona akaba arakugaramye pe, araguhindutse. Nubwo uri muri icyo gihe cy'umubabaro, ariko hari ikindi gihe cyo wigeze guseka, wari wambaye ikanzu, none ikindi gihe kibi kiragusohoreye. Ntabwo byari ibyifuzo twifuriza abantu, nta nibwo ibyo tubasengera tubasabira. Dusengera abantu iteka tubabwira ngo mubeho mu mudendezo n'urukundo rwa Kristo. Umuririmbyi arangije avuga ngo mbeshwaho no kwizera Yesu, ntabwo yavuze ngo mbeshwaho n'amafaranga, ntabwo yavuze ngo mbeshwaho na famiye. Umunsi umwe nigeze kugera mu muryango w'abantu benshi cyane, abana benshi, abapapa, umupapa, umumama benshi koko. Ndebye ukuntu bicaye ku meza bari gusangira, ndaturika ndarira mu mutima, ndavuga ngo Mana ufate umutima wanjye uwukomeze, uwukomeze.
ngiraga ngira ngira umubabaro uvanze n'ibyishimo. Ibyishimo bya mbere ni uko twari tugiye gusangira, nkabona ndi gusangira na famiye nini cyane, famiye papa mama abana ku meza dusangira twese twarura turya. Mbona ukuntu ari byiza cyane, mbona biraryoshe, ndagije mu mutima ndavuga ngo Mana niki wampoye, ntago ibingibi nari mbikwiriye kweri, yewe ntago nari mbikwiriye, ntago numvishijwe, nta n'umuntu wanganirije. Ibyo nabyibajije mu mutima kandi mbura igisubizo. Ntago Imana yasubije uwo munsi yaranyihoreye, ariko nayo ndi kuyibaza, niki ngewe wampoye ko utigeze umpa amahirwe nk'aya, kutigeze umpa amahirwe nk'aya ngo nanjye nicarane na papa na mama dusangire ku meza imwe. Mbona agaciro k'umuryango uburyo uryoshe umeze. Buri gisubizo ndavuga ntacyo uyu munsi umpaye aho byaba, nuko ejo birongera biraba, undi munsi urongera uraba. Umunsi umwe ndatambuka hafi kuri corridor, ndi kugenda mu gikoni, numva umugabo ntari kumvikana n'umugore bariho baravugana, numva avuze mu izina ryanjye. Umenya ngo uyu mwana akwiye kwiga ngo, ariko nta bushobozi dufite, ntago tuba twaramuzanye kubera ko tudafite ubushobozi buhagije bwo kumwishyurira, byibuze ngo abari kwiga none akaba ari hano. Umwe aravuga ati nyine nawe ni ikibazo kuba ari hano, nta kintu twamumarira. Sinigeze mbumva mu mutima w'ubugome, ariko ibyo bavuze nibyo. Ngiye kumva numva umugore abwiye umugabo ngo ariko sinkubaze papa runaka, ubu yaba ari umwana wacu twabyaye ntago aba ari kwiga, aba yicaye hano ntaba ari kwiga nk'abandi bana, twakoresha uburyo bwose dushoboye akaba ari kwiga. Umugabo aravuga ngo none ko ntamubyaye si nyine. Namaze kumva iryo jambo natashye, kera nasohotse ntibamenye iyo nanyuze. Koko nubitekereza nawe urasanga ari byo, uko ahangakira umwana urera cyangwa watoraguye ngira ngo si ukuntoragura, babaga bari kundaruza. Ariko ibyo yavuze nibyo, ndangije ndagenda sinagaruka. N'ahantu nibuka ko hari umunsi nigeze gusangira na famiye, ariko uyu munsi ntago ariko bimeze noneho. Nanjye uyu munsi ndicara n'umugore, ndicara n'abana banjye ku meza tugasangira. Ntago wumva icyo gihe nari ndimo ko cyari kimeze. Eske muri iyo myaka nawe waje imyaka itambutse wumvaga ibyo bintu byaba byashoboka? Niyo mpamvu nkubwira ngo igihe wicayemo uyu munsi, igihe uhagazemo uyu munsi, igihe uri gucamo uyu munsi, ni igihe kizagira ikindi kigisimbura kikavaho. Munsi wari ufite abana benshi mu rugo w'abyayi bawe, uri kumwe n'umugore, uri kumwe n'umugabo, mwahuye ari mwe babiri gusa, muri abana mubyara umwana wa mbere, mubyara umwana wa kabiri, murabarera barakura n'abandi baraza, none uyu munsi nabo barakuze baragiye ntago bagihari, n'ubundi mwasigaye mwenyine nk'uko mwari kumwe. Ngicyo icyo bita impinduka y'ibihe, ngibyo ibyo bita impinduka. None ni makosa ki uri gukora mu gihe Imana iguhaye? Ni makosa ki uri gukora mu gihe wicayemo uyu munsi? Niba uri mu gihe cy'ibyishimo, niba uri mu gihe cy'umubabaro, niba uri mu gihe cy'agahinda, niki uri gukora kizakubera ikibazo? Kenshi ibintu dukora bigira ingaruka, kenshi ibintu byose dukora bigeraho bikagira iherezo ryabyo. Iyo bigize iherezo ryabyo bizana umusaruro w'ibyo wabikozemo. Wari umukire
cyangwa wari utunze, waryaga neza, Imana yarakugaburiraga, wakiraga byose byiza, abana beza, umugabo mwiza, amafaranga, imodoka, inzu, akazi, ibintu byose bimeze neza. Ese wigeze utekereza ko hari igihe gishobora kuza byose bikagenda nk'uko byaje? Ese uyu munsi urara mu nzu ipfumutse? Hari ahantu nigeze kuba n'umusore umwe witaga Rudasingwa Kaciro, noneho imbwa zikaza kudukurura. Ariko uyu munsi iyo ndiho ndakubwira, mba ndiho ndakubwira ngo ubuzima bwose ubayemwo, niba turiho turasenga, hari ubwo abantu basenga ngo twasenze ngo tugire ibihe byiza, ariko iyo usohotse ugera hanze ugasanga ideni ryawe riracyahari, ukwiye kwiga kubana n'iryo deni, ukiga n'ukuntu ugiye kujya wishyura make make ukabona ideni rivuyemo. Niba ari uburwayi bwawe bwakwizingiyeho mu mubabaro wawe n'agahinda kawe, ukwiye kumenya uko ukwiye kubana n'ubwo burwayi bwawe, ubwirukana bugenda gace gace mu kwizera. Ni gute? Ni ugusenga. Ariko ibyo ubwira Imana ku wa mbere, Imana ndababaye, mfite umubabaro, mfite agahinda, ni nabyo uzayibwira ku wa kabiri, ni nabyo uzayibwira ku wa gatatu, ni nabyo uzayibwira ku cyumweru, kandi koko ni gukomeje kubabara. Ariko impinduka bidasanzwe we twasenganye niba ture ni iyihe? Nuko wiga kubana n'ubwo burwayi bwawe, ukabwira ngo wa mubiri we n'ubwo ndusha, yo uwo mu gihugu cya Ewusi yari afite abakobwa, yari afite abasore, yari afite abakazana, yari afite abakwe, yari afite ishoo, yari atunze, yari umutunzi, yari umugabo mwiza w'imfura, imfura tubona hano iwacu, yari umugabo mwiza wuzuye. Umunsi umwe bwarakeye uyisanga ameze nk'uri mu kirebe cy'ingunguru, umugore aramubwira ngo oya, Bayelifazi inshuti ze baramubwira ngo oya, bamuvaho. Yo batangira kwishimisha urujyo, arangije avuga amagambo akomeye, nshaka ko nawe uhagarara mu uyu munsi. Aravuga ngo navuye mu nda ya mama nta murima w'ibigori mfite. Haleluya. Navuye mu nda ya mama ntafite etaje i Kigali no ku Ruyenzi. Navuye mu nda ya mama ntafite imodoka, ntafite n'igitenge. Benda kunsubiza Rusororo cyangwa Nyamirambo cyangwa mu Busanza. Ndi hafi gusubirayo, ariko nta kintu nzasubiranayo. Ariko umwuka wanje uzasubira kuri nyiraho. Uru ruhu nirumara kubora nzareba Imana, nzayireba amaso ku maso. Muve mu tuntu tw'amafuti, muve mu tuntu turaho duciriritse tw'amatiku abantu bahorana, muve mu tuntu tw'udutiku mugere ku rundi rwego, va mu tuntu tw'udutiku turaho. Hari umukecuru nabonye ari kurwana n'undi mukecuru ngo yarubatse ngo atwara metero, ndamureba ndavuga ko nkurusha umunezero n'umudendezo nk'ukodesha. Ko nkurusha umudendezo n'umutekano, wowe ko ntabyo mbona, kandi ufite igipangu ushakamo miliyoni 60 ngo bazikwishyure. Ariko santimetero nta nubwo metero, santimetero 20 zagutesheje umutwe, umutwe ugiye kubastinga, ugiye guturika, ibitutsi byagushizemo, uratukana, uratukanura umupagane, hanyuma abandi bapagane bose, kandi ejo uzagira mu Busanza cyangwa Rusororo. Ninde twasenganye muri iki gitondo? Menya ukubana n'ikibazo cyawe. Menya ukubana n'abakeba bawe, kubera ko washatse umugabo maze kumushaka ariko birangira watanyuzwe akuzaniraho bakeba. Menya kubana nabo, bwira umugabo uti nawe si wowe. Hari umunsi umwe ijisho ry'Imana rizakureba mugakubitana amaso, hari umunsi umwe rizakureba mugakubitana amaso,
ugahindukira ndagutega iminsi wa mugawe kandi iminsi ngutega si iminsi mibi ahubwo iminsi ngutega niyo guhura na Kristo umwuka w'Imana yakugezeho urarira n'urumwira rukaza nabonye aho umugabo arira ari kurunga imbere y'abantu mugabo w'icubahiro n'amakote ari kurungahura na Yesu Yesu aramujwigiriza nkuko yajwigirije Paul Saul aramujwigiriza none nawe urahuhanganye n'umugabo wigize gutyo urahuhanganye n'umugore wigize gutyo wamugira gutese umugabo umwe tugize kwicara arandirira arambira iby'umugore we arambira ndabwiye nta mugore ufata umwanzuro wo kujya gusambana atabigambiriye aba yabigambiriye umwuka wa mutero yakamujyana rindira umwuka w'Imana igihe kizabisobanura azizana naho nusakuza ugatera amahane murajya mu mitsi muraguruka n'abana barabirenganiramo we mutimurira ngo ino kwa Yesu amakuba yawe amaganya yawe inzara yawe agahinda kawe tubonye ko nayo nta kintu yazanye arangije hagara mu ijambo rimwe aravuga ngo naho natura mu kamenge naho natura muri karabaye hari umunsi ibi byose bizagenda sinongere kubibona hari umunsi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba umwami Imana Data nyiri bihe muri iki gitondo nasenganye n'ababyeyi nasenganye n'abagabo ariko mwuka yabahaye ibyo yashaka kubabwira hari uwo yabwiraga nyina ya magambo yayumvishe uhereye mu nzara z'ibirenge ukagera mu musatsi uhereye mu bworo bw'ibirenge ukagera mu mvi z'umusatsi umubiri we nube muzima mu izina rya Yesu iyo myuka bamuteza ibyo byose bamwoherereza ndabinaniza ndabiterariza mu izina rya Yesu Kristo ndamwaturaho umwuka wo gukira kubera ko watanze amaraso y'igiciro yakijije ubugingo akiza n'imibiri ntabwo iyo myuka itwirukankaho ifite ububasha n'ubushobozi duherezwa n'ibyaremwe kandi uwabiremye ni ufite ububasha mu izina rya Yesu gaburira abashonje bambaye ubusubambike barwayo bakize bari mu nzu z'imbohe uganire nabo bakeneye urubyaro aho urubyaro bashomeru bahakazi maze abakeneye kubaka ingo zabo nabo bubake babandi bari ku muhanda bari kwirukanka bari gushakisha byanze babandi bari gucuruza ikiro cy'ubunyobwa bagaterateranya ntibivemwo babandi barara bigunze babandi barimbura buturo babuze ubuturo baho buturo umugisha igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda umugisha umukuru w'igihugu n'umuryango we umugisha ubuyobozi bwose kugera mu nzego zibanze urengera umuntu wese nabacu badukurikira bariyo mu mahanga umuntu wese yumva ineza yawe igenda muri we kandi uburinzi bwawe ku muntu wese maze icyo ushaka n'icyo ushima aricyo kiba icyo wanga gitabwe kure y'amaso ya uri wese mu izina rya Yesu Kristo amen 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 Amen, amen. Ineza y'Imana ibe ku buzima bwawe. Birimo biragutesha umutwe muri iyi minsi bisohoke mu nzu ya bigende. Wakira iby'umugisha, wakira umugisha wawe. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen. Iyo nyubako yiza kuba umuntu nta kabuza ari kugusaba kuyisiga amarangi ya Beta Paints kuko ari yayongerera agaciro nayo ikaguhesha ishema mu bandi ngaho rero ibere mu kimbo umurimbo wayo ubushinge Beta Paints uruganda nyarwanda dukesha amarangi yuje ubuziranenge aryoshya aho dutuye naho dukorera hari aya mazi n'aya mavuta nka Silk Vinyl Weather Guard Fast Dry Epoxy Wallmaster n'andi atakangwa n'imihindagurikire y'ikirere dufite nasigwa ku byuma no ku modoka niba hari n'ubundi bwoko bw'irangi wabengutswa handi duhe komande ikoranabuhanga ryacu rira ritunganye mu kanya nk'ako guhu
mu Rwanda kandi twihariye gukora mastike nziza z'ibyuma n'izibirahuri. Produit za Beta Paints murazisanga mu gihugu hose, naho kurangura ni Remera ya ruguru ya gare ku Muhima hateganye na Hotel Kapi mu gakiriro ka Gisozi hafi y'umukindo House. Hari kandi ni Rubavu hafi y'urusengero rw'Abadive imusanze ni Rusizi. Ariko nuwaba ari ahandi mu gihugu hose ashaka kurangura Produit za Beta Paints tuzimugezaho kandi tukamutwaza ku buntu. Bindi bisobanuro iyambaza telefone n'urubuga rwacu ubona kuri screen yawe. Beta Paints, best quality, best price, good services.